Imana yarambwiye ngo mwigize abera ahanuzi, dore ibishingwe Imana yanyeretse. Nuko nguko abahanuzi basigaye bameze, ntabwo bakigira indangagaciro z'abakristo, inzoga n'itabi, gukuramo amada, kugendana uburozi, gusengera ku burozi, kujya mugajya kugura ibikundiro byo kugira ngo mubwirizwe. Imana yarambwiye ngo dore ifunze inzira mwariragamo zose kuko iyi gufuri ifunze. Niko Imana imbwiye. Yarambwiye ngo mbabwire mbatangariza itangazo ngo Imana ihaza akavuyo kanyu. Uyu munsi wa none muri gukomeretsa abakwiriye kugira ngo baze bagana inzu y'Imana. Imana irambwira ngo inzu yayo mwayihinduye iguriro, mwayihinduye ubucuruzi, iravuga ngo amaraso mwayacuruje, mwakoze ibyo mushaka. Irambwira ngo dore imitima y'abantu bayo mwatumye yifunga kuko uyu munsi wa none yanze kugira ngo abantu bongere bakomerekere mu nzu yayo. Irambwira ngo dore mumeze nk'ibi bishingwe kuko Imana ihaze amagambo muvuga mutabyubahiriza. Ihaze ko mugaragara nk'abantu bejejwe kandi muri abanyabyaha, muri abanywa imogi, muri abanywa amatabi, abasambanye, abanywa inzoga. Irambwira ngo igihe kirageze utubari mwinjiragamo tugiye kuza tumenyekana. Niko Imana yambwiye. Irambwira ngo nimugarukiraho kuko Imana irababaye. Irambwira ngo uwemera kugira ngo apfukame. Si ngombwa kugira ngo amamagare n'umutima wawe urabizi kuko Imana niwe ushaka. Ntabwo Imana ikeneye abantu benshi. Numara kubyumva ubutumwa uze kugira ngo uce bugufi kugira ngo Imana iguhe imbabazi. Murakoze, Imana ibamugishe. Igihe kigeze nibwo Imana yaje irafunga ibintu byose. Hari benshi biriko bavuga ngo byarakomeye, ngo ntibyari bikwiye kugira ngo bafunge, ariko byari bikwiriye. Uyu munsi wa none turi kujya tubona ingaruka nyinshi yuko abantu bagiye basangira mu kigare bakabwirizwa Kristo batamenye. Ariho natangiye ndikubwira abantu ngo ariho uzabona nakubwira ngo Imana ishimwe, Yesu ashimwe, ariko ba Yesu ni benshi. Amina, haleluya. Ndabizi ku bakunzi b'umusaraba, ndabizi kubera b'Imana, abo ngo turimo turajyana n'abatabyemera batari abakunzi b'umusaraba bari buze kuvuga ibyabo, ariko ntacyo bintwaye. Ndabizi neza yuko iyo intumwa ije iravuga ikigendera. Ayiwe, hari amagambo Pawulo yandikiye Timoteyo, aravuga ngo ndashima Imana ko ntawe nabatije mu izina ryanjye. Aravuga ngo acha mwari mubizi neza yuko hari uzaza aje kubatirisha umuriro n'amazi. Amina, haleluya. Amen, asante. Yanditse aya magambo amaze kumva amakuru y'amatorero yabasigiye. Biravuga ngo Pawulo amaze gufungwa, arimo arafungwa, batangiye kumubwira uburyo abantu batangiye kwigabanya ibice. Bamwe bakavuga ngo twengo turobo kwa Kefa, abandi turobo kwa Timoteyo, abandi turobo kwa Yohana. Ngo arangije arabyumva, abandikira urwandiko uze kubisanga mu Efeso igice cya mbere. Ndavuga ngo ndashima Data wa mwijuru ko nabatije mu izina ryanjye. Ndavuga ngo nabatije mu izina rya Yesu Kristo. Ndavuga ngo Kristo niba nababwira njye nta nubwo nashobora gufungura imishumi y'ingweto ze. Amina, haleluya. Abera, haleluya. Amen. Hanyuma rero iri jambo Imana idutumyeho, Imana yampaye message y'iri jambo riri muri Zaburi ibice 50 hera ku murongo 21. Ivuga ngo ibyo urabikora nka kwihorera ukibwira yuko muhanye nawe, ariko yego kadusomwa, ariko nzaguhana bishyire imbere y'amaso yawe uko bikurikirana. Imana yari itumye kuri bande? Imana yari itumye kuri babandi bamaze kumenya Kristo nk'umwami n'umukiza, bize ya mategeko 10, abo bariye ku igaburo ryera, abo bateranye n'abera b'Imana, bicaye mu rusengero, babwirije bahari, bahanuye bahari, basenze ubutayu, basenze imisozi. Ariko tubwizanye ukuri, nta nzira zawe uzi zahengamye, nta migendere yawe uzi yahengamye, tarahengana. Nta mivugire yawe ntabwo uzi ko nta kintu kucyagiti umutima wawe gushinja ukubwira ngo aha ngaho wabanaga n'Imana. None uyu munsi none amaze kudeviya umugambi w'Imana. Ni wowe Imana ishaka, Imana iduhana umugisha. Hanyuma nagira ngo iri jambo Imana ikimara kuri impa yambaye message, reka ntambutse message numva ntari buze gutinda aha ngaha imbere mu kibuga. Nararyamye maze kuryama ngiriye yerekwa rikomeye cyane. Nagiye kubona mbona ibishingwe murabibona mwese, cyangwa reka dukoreshe terimi imwe bavuga ngo imyanda yose mu mujyi wa Kigali igendura.
nagiye kubona mbona ni ibishingwe, hanyuma muri bya bishingwe mbona ni ibishingwe byinshi binyanyagiye birimo imyanda myinshi itandukanye. Hanyuma marayika w'Imana aranyereka, amaze kunyereka ngiye kubona mbona ni abantu benshi, mbona harimo abaganga bambaye iyi myenda ijya gusa n'icyatsi kibisi n'undi atari icyatsi kibisi, kandi nkabona banateze n'ibitambaro. Hanyuma ngiye kubona mbona muri bya bishingwe, nabonaga ari ibishingwe, ariko ngiye kubona mbona ni imirambo myinshi, kandi mbona ya mirambo myinshi, mbona ya mirambo ni imirambo ikeneye kugira ngo ivurwe, ikire, isubire mu mwuka cyangwa ibe mizima. Hanyuma marayika w'Imana aramubwira ngo itegereze. Nditegereza mbona tuzamukanye umusozi, turazamukanye nawe. Aramubwira ngo uri kureba iki hejuru y'umusozi? Hanyuma ngiye kubona muri umusozi, ngiye kubona mbona amasinde maremare cyane magari. Ndamaze ngo ko mbonye amasinde y'ipfunwe nabonye imyanda. Hanyuma marayika w'Imana arambwira ngo ndababaye. Asubiramo bwa kabiri, ndababaye. Asubiramo gatatu ati ndababaye. Ndamubaza ngo kubabaye bigenze bite? Arambwira ngo utabare Mana, ndareba amaraso y'igiciro Yesu Kristo yatanze, ariko abantu tutarimo turaha agaciro. Mbaza Yesu Kristo, mbaza marayika, namubaza ngo shatse gusobanurirwa iki? Arambwira ngo itegereze neza buri somo ryose ugenda urifata. Arongera arambwira ngo arababaye. Hanyuma mbaza Imana, maze kubaza Imana ndasenga. Imana irambwira ngo ubu butumwa nguhaye uzabutange abantu bose bazabwumve. Maze kubaza Imana ngo abantu bose bazabwumve, irambwira ngo bari abantu babonye bambaye amataburiya, bambaye imyenda ya kiganga, nabazi yuko barimo baravura abarwayi kandi nabo bararwaye. Irambwira ngo nubwo bariya bari mu bishingo bagaragara nk'abantu bakeneye ubufasha bwihutirwa cyangwa ubutabazi bw'ibanze bwihutirwa, ariko n'abari kubavura bararwaye. Bazi Imana, nibwo Imana yantambagije amatorero atandukanye, intambagiza amatorero atandukanye pe. Ntabwo ndibuze kuvuga itorero, ndabizi neza nivuga itorero bamwe baraza kuvuga ngo ntabwo ndibuze asubira inyuma nikoso gato. Ntabwo ndibuze kuvuga idini kuko itorero ni rya Kristo riri mu ibanga. Ntabwo ndibuze kuvuga idini kuko nimba kuvuza idini baravuga ngo bari buze kuza gutera commentaire, ariko Imana yanyeretse amadini menshi atandukanye. Imana irambwira ngo Satani yaraje mu madini. Irambwira ngo Satani yatanze systeme nyinshi yuko umuntu ari kwinjira mu rusengero akinjira afite style azanye Satani yamuhaye, kandi n'abari barasenze imyaka 3 imyaka 4 bakagendera kuri style. Mbaza Imana inyereka worship team menshi. Imaze kunyereka worship team menshi, Imana inyereka systeme nyinshi bazanye. Imana irambwira ngo ntabwo ariyo yatanze iterambere ryo kuramya Imana gutya. Irambwira ngo ni Satani waje kugira ngo abantu baramirize mu kigare bazarangiriremo hariya. Mbaza Imana, maze kubaza Imana irambwira ngo kandi abantu benshi Satani yamaze kubonsa iryo bere. Nditegereza ngiye kubona mbona abashumba benshi bicaye imbere y'uruhimbi, batangiza iteraniro basenga, worship team itaraza ngo iramye. Imana iranyereka marayika w'Imana tumaze kugendana nawe, arambwira ngo uri kwitegeza, ndareba. Arambwira ngo mbese uyu worship team wambaye ibi bintu bimeze gutya, uyu worship team utazi ko ari imbere y'abantu benshi batandukanye barimo baje gukizwa n'utaza gukizwa, akaza yifata uko ashaka kose. Irambwira ngo mbese imbuto yahindura umuntu ni iyihe afite? Marayika w'Imana akomeza kumfata ubwo turagendana. Ngiye kubona abashumba benshi bicaye gutya bateye uruhimbi. Imana irambwira ngo ikimenyetso cy'uko aba bashumba binjiriwe bahora bahinduranya intebe zabo bicaramo buri munsi. Bahora bicara bashaka kugira ngo nabo barebe imbere, barebe worship team, dushaka kureba abakirisitu. Imana irambwira ngo nimbabwire ngo irababaye, nubwo muri kuvura abandi namwe ubwanyu murarwaye. Dutabare Yesu. Imana irambwira ngo irababaye. Komeza kugira iyerekwa rikomeye cyane. Marayika w'Imana dukomeza kugendana. Aho ndahava ninjira mu badiyakoni, Imana inyinjiza mu badiyakoni cyangwa abaprotokoli.
Imana irambwira ngo nubwo abana ari abaprotokole, nabonaga ari abaprotokole ko mbona bicaye ni nk'abantu bagiye gusangira amazi. Nabonaga imbere aho hari ijerekani rinini cyane rigari. Mbaza Imana ndabwira ngo ko ndi kubona iri jerekani imbere y'abano bantu kandi buri wese afite igikombe. Hanyuma numva ijwi ry'Imana irambwira ngo babwire ngo bahinduranye ibikombe. Mbona harimo abantu banze guhinduranya ibikombe. Mbaza marayika ndabwira ngo ko mbona bano batari gufata ibikombe bya bagenzi babo bimeze bite. Marayika w'Imana ndabwira ngo itegereze urebe. Ndabwira ngo ndashaka kugira ngo urebe buri kimwe cyose kugira ngo ubone uryitangariza abantu bose. Marayika w'Imana arambwira ngo uku nguku ibikombe banze kubigurana niko barimo baradiyakona, niko barimo baraprotokora, nta n'umwe wasohoka asuhuze mugenzi we. Irambwira ngo urwango ni rwinshi muri bo. Irambwira ngo urwango ni rwinshi muri bo. Irambwira ngo uko bareba njye Uwiteka Imana narahaze. Irambwira ngo igihe kirageze ije kubaruka. Irambwira ngo igihe kirageze ije kubaruka. Aho naravenge mu bashumba, marayika w'Imana arambwira ngo hagiye kubaho intambara nyinshi mugiye kureba mu matorero. Imana irambwira ngo igihe kigiye kugera abashumba benshi bahinda basubiraniremo ku ruhimbi. Irambwira ngo igihe kirageze Imana ivangura intama mu birura, ivangura intama mu ihene. Igihe kirageze. Ijwi ry'Imana rirambwira ngo Imana itinze ku bahanuzi. Abo bahanuzi barimo baraza kubwiriza abantu ngo nibihane ubusambanyi n'abasambanyi. Barimo baraza kubwira abantu ngo nibihane ku nzoga n'abanywa inzoga. Barimo barakubwira abantu ngo nibihane ku magambo n'abanyamagambo. Imana irambwira ngo irahaze. Nagize iyerekwa ngira agahinda kenshi, numva narira. Numva mbwira Imana ibwira ngo Mana niwongere ugaruke, wongere uba ku bwami bwabo. Hari umugabo witwaga Elisa, Eliya. Ngo Eliya mu gihe cyarageze ngo Ahabu ngo hari itegeko ry'uko nta muntu ukwiriye kurongora umugore uzazana ibigirwamana. Ngo hanyuma ngo Ahabu arongora Ezebeli azana ibigirwamana. Ngo ibyo bigirwamana biragenda bikamura abantu imbaraga. Bimaze kubakamura imbaraga ngo umuntu w'Imana arababara. Biravuga ngo arazamuka ajya kubwira Imana, arasenga, ajya ku musozi w'abahanuzi, abwira Imana ngo nshyigikira Mana yanjye kuko namaze kubona byamaze kuba indengakamere. Wibutse ngo uyu muntu w'Imana wazamutse umusozi ntacyo yari cyo mu rusengero no mu mudugudu, ntacyo yari cyo. Ngo hanyuma ngo igihe kigeze Imana ngo nzagushyigikira. Igihe cyarageze ngo Ahabu ngo amushyira ubutumwa, aramubwira ngo Imana iravuze ngo ikamije imvura imyaka 3. Biravuga ngo Ahabu ahagarara muri ya titire yiwe, ahagarara muri cya cyo yari afite, ngo araseka cyane. Ngo amaze guseka aramubwira ngo ukunsetse na kiriya kime wabonaga hari hakurya ndagikamije. Ngo Ahabu araseka cyane. Ngo ariko igihe ngo cyarageze ngo uyu muntu w'Imana ngo ibyo hano bimaze gushyika nihuse, ngo abwira Ahabu aramubwira ngo fata ibimasa byiza tuzamukane tujye ku musozi w'abahanuzi, tujye gutambira Imana. Arabwira ngo Imana iri buze gusubirisha umuriro. Iyo niyo dukurikira. Ngo azamuka n'abahanuzi ba Bayali. Amaze kuzamuka ngo ahageze ngo bahera mu gitondo basenga, Imana yabo ntiyabasubiza. Ngo ageze mu gicamunsi avuga ngo nimwice bagwe bicabwa na Imana ntiyabasubiza. Ngo hanyuma ngo arangije afata imiryango 12. Ndagira mbwire ngo abakunzi b'umusaraba maze iminsi baririra umurimo w'Imana, Imana izanye umuntu ugiye kugira ngo asane iki gicaniro. La faged dema la be edo she egidi winima. Imana ishimwe. Imana izanye umuntu uje kugira ngo asane iki gicaniro, kugira ngo umurimo w'Imana wongere ukorwe neza. Bibiliya ivuga ngo yateranyije amabuye 12, yateranyije imiryango 12, yateranyije icyo Imana ivuze ngo arasenga. Reka nkubwire mushumba, reka nkubwire muhanuzi, reka nkubwire mudiyakoni,
igihe kirageze ngo Imana izane umuntu uje kugira ngo yubake ibyo mwasenye. Ibyo mwasenye Imana impa message avuga ngo urabikora nka kwihorera ukibwira yuko mbanye nawe, ukibwira ko mbanye nawe. Imana yanyeretse irakomeje kumva tuwo kwinyerekereka marayika w'Imana nyerekuye karigari. Aramwe ngo abantu benshi bakomeye kwa zino mbuga nkoranyambaga bizeye abahanuzi. Nagiye kubona mbona muri bya bishingwe marayika w'Imana asubiza kuri bya bishingwe. Ngiye kubona mbona abahanuzi benshi bagiye banyura mu kino kibuga k'iki mpagazemo. Natanye mbabwira ngo ndi kubwira Imana ngo imfashe abandi baguye sinzahagwe. Yego rata. Nagiye kubona mbona muri hamwe bya bishingwe biri, mbona marayika w'Imana nyereka abahanuzi benshi barimo kuza ku mbuga nkoranyambaga. Kabona bamwe batumagura ibitabi, nkabona abandi bamwe banywa inzoga, kabona abandi bari mu bagore. Numva Imana irambwira ngo ni kuriya napfushije. Irambwira ngo abo nafunguye imitima bagira ngo bihane barabagannye, ahubwo nabo bashaka ubwabo kugira ngo babagushe. Imana irambwira ngo irababaye, irambwira ngo irababaye, kandi Imana irambwira ngo izanye umuriro waka amazuku kugira ngo ije kurimbura, kugira ngo yubake ibikomeye. Marayika w'Imana arambwira ngo ntangira itangazo ngiye gusorezaho kugira ngo nsenge soze message Imana yambaye. Irambwira ngo mbwire abantu bose batuye isi ngo igihe kirageze aho wambukiye hamenyekana. Irambwira ngo igihe kirageze aho wambukiye hajya hamenyekana. Irambwira ngo nimba ari akazi winjiyemo watanze ruswa, igihe kirageze bamenye ukuntu wakinjiyemo. Nimba ari urugo washatse ukoresheje iyindi miti, igihe kirageze umenye uburyo warushatse. Nimba ari imiti ucururizaho, igihe kirageze bamenye ko ucururiza ku miti. Kuko Imana irambwira ngo ibyo byose mwarabikoze, Imana itabirimo. Irambwira ngo amarira n'agahinda bigiye gutakara kuri iyi si dutuye. Irambwira ngo amarira n'agahinda bigiye gutakara kuri iyi si dutuye. Irambwira ngo abantu bagiye kongera guhekenya amenyo, abantu bagiye kwakirwa n'icuraburindi, abantu bagiye kongera kumanukirwa n'umubi kubera kwanga kumva kwabo. Imana irambwira ngo wowe umaze kumvira itangazo, hindukira, hindukira. Ariko irambwira ngo nawe wakoze ibi ngibi, warabikoze, Imana irakwihorera, uyibwira ko muhwanye nayo ubwenge. Irambwira ngo igiye gutamaza abahanuzi benshi, igiye gutamaza abapasitoro benshi, igiye gutamaza abavugabutumwa benshi, igiye gutamaza abaprotokolo benshi, igiye gutamaza abadiyakoni benshi. Irambwira ngo izo nsengero zanyu mwishingiye, Imana itazirimo, Imana izivuyemo. Irambwira ngo yarababwiye, yabatumyeho intumwa, yabatumyeho abahanuzi, bamwe bafata nk'abasazi, abandi batesha agaciro. Imana irambwira ngo ntabwo izongera gutuma umuhanuzi, igiye kwimanukira. Murakoze, Imana ibahereza umugisha. Numva twasengana Imana. Amen. Mana turagushime, turaguhimbaje. Imbaraga zawe n'ubutsinzi bwawe neza n'ikiganza cyawe. Barambwira ngo sinzagabanye, sinzongere. Shimujwe nawe umpereje imbaraga. Ubwiza bwawe n'ubutsinzi bwawe, imbaraga n'ikiganza cyawe. Wemera guhindukira, nahindukira ubuntu bwawe. Kandi Kristo mwiza, mutabazi mwiza, mucunguzi ubugingo buhoraho. Kandi nundi nawe wemera kwinangira, uramusanga. Nabonye utungura Pawulo, nabonye utungura Sawuli, uramuhindura. Uyu munsi nawe undi wese wamutungura kugira ngo ubuntu bwawe. Gabanya umubare barimbuka, wongere umubare wakizwa. Kandi icyo duhanira twese n'ubugingo buhoraho, kwatumeneye amaraso kwatugira ku musaraba. Imbaraga n'ubutsinzi bwa neza n'ikiganza cyawe. Wemeye guhindukira, umuhindukirire. Utinda kurakara ugatebukana imbabazi. Wemeye gusembaza umubare mu imbaraga za Yesu Kristo. Amen. Amen. Nyemerera ngushimire cyane umwana w'Imana. Nuko Imana iguhe umugisha kandi ikomeze yagure n'amavuta yawe. Nshimira abantu mwese mwadukurikiranye, reka mbabwire ngo ibiganiro byacu nakagaruka cyawe ndatinze cyane. Agatangwa mbere yuko tugenda, ndagira ngo uze usoza utanga nimero zawe kugira ngo waba wifuza kuba yasengana nawe cyangwa se yaganira nawe aze kubona mu buryo bworoshye. Yego, nimba ari ngombwa ndazitanga nta kibazo. Nimero yanjye ni 0782 46 50. Yego. Kare murakoze.
murakoze. yego ibiganiro byacu nakagaruka. Ciao ciao.